umukobwa azabonye iteka ryose ukora ku kipaji akubitse bandi umwana w'ingagari mukuru we ikarakajya muri mujyi abandi mwataka iki panga bikanga subona watara bano bikanga muri kigo cy'amashuri usora bazanye muri rubanda yashaka kuvana ubwoba mu mitima y'abaturage ize ngo ari pastor akurikira yabe bandi bariruka baramuzi no bari icyo koze iyo bigenza biti tubonye fata ipanga niba yishumu barakurikira yabe muri quartier to gatyata kanyonyomba barakirukanka usora atinyitse kugera hano bana barakiruka kibuno mamaguru biragenda biti abara batemuze kubona imamukire ingagari irimo muri quartier yirukanka ko twabategeka se byagenze bite burya ari ubahabura baguteje abaturage ko byagenda kose kibuno mamaguru quartier yimarisha ibirenge kugera hano abaraho abantu bagiye basa wapi bamukubise igigayi gito umusore mutungura rebe kumbe urate kubita zibukira squate zibukira kick uretse beti bawi bagira batyo bakongera bagira batyo bukoroshye uyavayo uretse nanguko kasibika wowe ujye ku ruhande ufite ibibazo byanjye ugomba gukemura vayo uretse atema bari we ndakwinginze n'unyiti ufite abana batoya babarira bavu ngo bariye nuko ufite abana bato kubwo abana bato cyane vanga cyane ndagize cya ku kigoryi muvandi muchamba kusana kuze ndayemera basi mbabarira waretse nkagenda please ndakwinginze तेरा भाई yiyuze umwami hakuno yigize kagarara इसी गलती पर भी बड़ी सजा देने को तैयार abagabandi muri rubanda को मारते amakosa yakoze mwajye mukaramwica abandi ntago yasubira ntago yakosora aje kwikwana menshi aje yica लोग अपनी अच्छी खासी जिंदगी ubuzima bwa benshi mwangije तू और तेरा भाई उन सभी लोगों की जिंदगी अगर उनके परिवार वालों को लौटाओगे niyo mwabashika mwabugarura uko mwaje mwangiza इज्जत लूटी उनकी इज्जत abo ko mwamba ubusugi bwabo abo mwafashe ku ngufu abo mwaharabitse abo mwatwitse nubagarura ndabashikora kubabarira amakuru हरी भाई के ikiyebe kesu murumuna wa hariwe nk'inzoga इससे पहले yaburiwe irengero uyu munsi nyuma kumubona arimo ararwana mugasyata ku manwa y'ihangu के साथ झगड़ते हुए gusa abaturage bo muri uyu mujyi bamwe barimo baravuga शहर में दहशत फैली हुई है ngo basi igihe cy'iterabwoba kigiye kuba cyahagarara वो तो उसके बाद से kuri polisi kesu yabuze जी सर kesu yabuze yatinze mu ijoro rwagati Denis Rwabudada arimo aranyonga ngo anyonge ayiwe subona ta niba arabonye iki to ye babandi yagiye afata ku ngufu n'abagiye atwika bamwambitse nk'abagore baramumanika ibyo uzakora isi zabikwitura bite Denis Rwabudada yatanze amakuru ibyapinze hebe ikihebe hari cyaraje gisange murumuna wacu bamumanitse mumumanure avuga nk'abagore kandi avugaga mumumanure hebe kesu aracyari muzima tayigenze bite mwana kwireba abarangutse n'amaherena napfuye isaba ni kibi nta kibi nko kwandagaza gutya bino byagenze bitinda gukose bino uwamaye ubuzima niwe waje kunyambura urupfu uwamaye ubuzima andinze urupfu niwe wankoze bino urebe ubwo yavugaga ngo nibagarura ubuzima bwabo wajyanye basi ndakure kugende oya nta mpamvu yo kumureka ngo agende ngo aducike ntaho yajya abagore bamwigaranze uyu ni sekibi tuhora mu bwoba buri munsi kubera bano baginga ibya rero yakoze umugabo nk'uyu urangiye ubuzima bwacu ntaho yajya da nakakwambura nagapfusha rukana inahana batatu
abagore bavaye inama n'abagore अरे छोड़ तू हमें ndabica ni mumwana watwica gute se ko ari amagambo uri kwivugira ngaho twice turebe ताते से अपनी bamu urebe fata inkonji bamukubise inkonji rutwe konje rutwe umusore ubutabera burabonetse yigendera yababwiye uko byose byagenze bankubise inkonji mwana bityo ntabwo nakemera kubaho gutya n'iki gisebo uzi umugore w'ugubita inkonji akakwambika nk'abagore ngiye rwose muvandi una musore ankorebiriye ntuzamubara icyo bizasaba cyose uzahorera icyubahiro n'ikuzo ryanjye muvandi arangije yicomeka umuriro kubaho muri iki gisebo ntabwo abishoboye denirwa budadara yarumiwe gusa umubona atara umusore yariyahuye hari abantu banga kuba mu gisebo ngo sinajyanga ngo bambonye gutya ngo sinasubira kubaha और दुनिया भी कोने में हो उसके इतने टुकड़े करूंगा reka umwicanyi yihishe hariho hose muri iyi si कोई भी नहीं गिन पाएगा ubwo nanjye nzamuhereza uburibwe nk'ubw'uhuye nabwo murumuna wanjye yishwa wa kesu aradusize dore abari amabandi burya nabo bagira amarira uzi ko barize we मरने के बाद हमारी चिता wari kuzaragwa umurage w'umuryango wacu wose aradusize छोड़ गए kirarira वो मेरे पति kirarira हमें छोड़ गया aradusize हमें छोड़ गया kesu aradusize umusore yapfuirwa agashinyaguro yikubise amashanyarazi ntabwo bashe kubabanaho ikintu gisebo hari abantu benshi batazi kubaho mu gisebo kandi burya ngo umugabo wa nyawe ni umugabo waho mu gisebo akabasha kuba yakosora amakosa yagiye akora mbibabwira ngo ngende ikasha oya neza kuba ndi ntwari ikora umuganda nuko basi hatari abakire batajya bakora umuganda nkanjye nigaga sinagakoze umuganda ariko hari abakire batajya bakora umuganda bari aho basamye kesu aradusize इस वक्त कैसे मारना ये सोचने का वक्त नहीं है भाई nta mpamvu yo gutekereza ngo aradusize hebe समझाओ तुम सब ariko ubundi nabibabwiye kangahe पाप भी करना है तो एक हिसाब से nubwo muri abanyabyaha mujye mugira limite nko kurengera kuko amateka azabihamya n'ikigo gihora amateka कोई भी तलवार नहीं उठाएगा कोई जुल्म ntuzigera ufata inkota ngo ujye guhura n'umusore mu gihe turi mu kiriyo cy'ibasi tumwubahe ntuzabwira abandi nabi है अपनी आंखें बंद कर ibizajya bikuba byose uzajya ubyihanganira रखो uzatanga amahoro mu gihe cy'icyunamo इसकी 13वीं होने के icyo बाद gihe nange nzaba ari kumwe nawe nzihangana nk'uko uzihangana कल पढ़ूंगा ariko nyuma y'ikiriyo उसे काटूंगा उसे umukinga nzamwica mu biganza byanjye akira telefone rasoni eramushyira agafone mu masutiye bya bindi abagore bajya bakuru rebe agafone mu masutiye dodo ntabyo ubonye हेलो भाई कौन है तू bite muvandi क्वेश्चन पूछ लिया मैं देवदूत हूँ भाई ना ही मेरा कोई नाम है और ikibazo uhereyeho nicyo nashakaga ना ही मेरी कोई jewe n'umuntu woherejwe n'imana Image. nta zina nta n'ifoto ngira तो ये बात मायने ubwije ukuri rero मायने ये irangamuntu yanjye si cyo cy'ingenzi icy'ingenzi ni Tumhari- wabonye ibyabaye kuki byabaye हर जवान लड़की टेंशन buri mukobwa wese muri kano gace muri misori abayeho mu bwoba kubera mwebwe तो एक राइट सलाह देता हूँ rero एक nigira inama navuga शहर ati में- ibintu birahagije दो भाई रहते थे abavandimwe babiri Do- babaye muri uno mujyi अगर एक थे बड़ा भाई bari शेर gutuma ibintu bisamba kurushaho तो छोटा भाई सवा शेर था दोनों ही बहुत batumye umwe nta kintu mbese nta gikorwa kigikorwa nta muntu ugishaka Mirete. ntawe ugitambaza nta mirimo irimo irakorwa mu gace अब तो मेरी बात समझ में आ गई womerewe kubera ko ari ibigoryi ना harya सूरज si muri ibigoryi ना बहुत बोल रहे हो uri ब्रदर kuvuga vuga cyane musore आपने सिखाया है papa wanjye yangisha kuvuga cyane niyo mpamvu अब तुम बॉटम हो लेकिन तुम्हारा भाई सबसे टॉप पे rero we uri kundiba था इसलिए बेचारा कट niyo गया mpamvu nishe wari uri ku ntandaro cyangwa se ku gasongero खुलेआम रोड पर रोमांस करते हुए कुत्ते niyo byatse imbaraga nyinshi मारने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती nakora igishoboka kugira ngo nice umuntu umeze nkawe है मैटर सॉल्व करने के लिए icyo wabibye uzagisarura कर डाला imana yanyohereje कुछ करके तूने mutevaneho urujijo mu bantu हो सकता है nanjye wishe kisu फिल्म दिखाना बाकी है अभी तो मैंने एक छोटा सा teaser ntugire kuba nishe kisu birangiriyeho बताया है मैंने ni तुम्हें byinshi byo gukosora muno mujyi ngo nyitangira संभल जाने का एक ऑप्शन दिया था umuvandimwe wawe basi लेकिन उसने मरने का namuha amahirwe yo gukosora ibyo yishe चांस ले लिया सो ariko yahisemo gupfa ntabwo nari namwishe और तूने bityo ntacyo nabikoraho akendi help सुनाई है कंक्लूजन मैं सुनाऊंगा musore uvuze inkuru itangira ariko niyo uzashyiraho umusozo तेरा भी हो जा utangiye inkuru ariko ngenzi zawe barimo irasoza रुक buretse ikiro cy'umuvandimwe wanjye kirangire बाय हरी भाई inkuru izandikwa inakozwe अभी तक का तुझे टाइम inavugwe na hari देता हूँ muhaye igihe को ना तुझे पसंद mu है gihe cy'umwiteguro w'ikiro cy'umuvandimwe wanjye kora icyo ushaka cyose उसके बाद ujya ushaka wose तब ariko igihe kizagera wicuza impamvu wavutse सोच कर तू पछताएगा अरे बाप रे ऐसा है क्या ना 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 mana yanjye ibyo nibyo ntacyo bitwaye ये और सेफ जगह ढूंढने के लिए noneho bityo niba ariko bigezeho aho kwihisha मैं गूगल में सर्च करके reka देख cyajya muri google search nsaca ingano hanya aho nakwihisha लेता हूँ
ikigoryi kikumunnyega कोई बात नहीं, yewe kuko nta gisubizo impaye naho kwisha mfite ट्रैवल एजेंट से जल्दी से बात करके तो bityo reka nkomeze nigendagendere इसकी इंक्वायरी कर लूंगा। niba nihe nakwihisha पार्टी करनी है तो कर लो। yewe आई कर byatinze वो या तो क्लास umusore nkawe w'umunyeshuri akaba agombye kuba uri mu ishuri के साथ सिनेमा हॉल में होते हैं। cyangwa se wajyanye agakobwa mukundana kureba filime हो पुलिस कस्टडी kwa kapa muri Kaporal Studio में बैठे हो। none kuki uri ngaho waje gutanga ubuhamya muri polisi bite byawe kuki ufunze चलो सीधे पॉइंट की बात करते हैं। केशु भाई reka turase ku ngingo kubera iki wishe Kesu क्या सर? nawe ugireba televiziyo se केसु भाई ने सुसाइड किया। fane njye ntabwo namwishe yiyahuye इस तरह के मामले को प्री प्लान ibirego nk'ibi ngibi ndabizi कोल्ड ब्लडेड मर्डर कहते हैं। ibi babyita peripani cyangwa se byari byapanzwe mbere mbese n'ubundi Beja. wamwishe wari wamwishe agirwa gashinyaguro ariko niwe araza gupfa n'ubundi अभी आपको हुई है क्या सर? iyo tekinike uzanye ntabwo nari ngiza kuzajya nyikoresha कुछ बेरहमी से मारा गया, उन पर अत्याचार किया गया। gusa ni benshi bagiye bicwa ku karubanda abagore bato abahungu bato बस के लिए जब जवान लड़कियों को उठाकर उनका abagore bato bajya bafatwa ku ngufu रेप किया गया, kubera kwishimisha gusa है इस बात का जवाब सर? ese mwari muri hera ko ntacyo mwavuze इसका मतलब लॉ एंड ऑर्डर कोई माने नहीं। musore amategeko ntabwo ari imikino बेवजह जुर्म ठाना चाहे और उस bityo ntihagiramo umuntu uzajya utoteza mugenzi we हैवानियत को देखकर polisi ikabyirengagiza करके आंखें बंद करके खाओ Umve. रहे तो मुझ जैसे 4 लोग पैदा हो ही जाते हैं सर। abaturage bameze nkanjye tuzajya dusonga mbere से मारने के लिए हम जैसे mbere gikomando twicarana bameze nk'inyamaswa n'ubundi hari inyamaswa yagombaga kumwica Hey! musore bisa naho hari ibyo yibuka hari ibyo arimo ategesa mu ntekerezo ze rebe ahita ari kubwira fande विद्या just stop। Catch me! विद्या isi umunsi umwe hari witwaga fitiya barakinaga mfatanse तुम्हारे पेरेंट्स लड़े, ababyeyi bari mu bwongereza we kuki atari uri तुम्हारी बातों में फंस जाऊंगी। हाँ, urakeka ibyo nabyemera imbeshya हमारे और उसके बीच reka ndebe nindi kukwandikira Lelo. hereza fone yanjye isi wari umunsi umwe umusore kumwe n'agakobwa bitaga fitiya barimo bakina ndacyabwira fande commissioner देखो वो बहुत ही शरीफ लड़की है, कम से कम उसे तो छोड़। umukobwa aritonda wamuretse wenyine अमेरिका umukobwa wo muri amerika witonda तुम्हारे टाइम के हिसाब से एडजस्ट कर ari ari kuguha umwanya shangwa azaba ari gutereta जानते हो वो तुम्हें ntabwo uzi icyo bisobanuye Magic. aka ni agatego arimo aragutegura nta mukobwa wo muri amerika witonda umukobwa w'i kigali witonze musanze gisenyi ubwo se yitonze ati वो बचपन wa muhungu wa yararirimbye ngo haba inana zigira gutya bitonda तो और किसे बताता, लेकिन ये मैसेज और टेक्स्ट किसने किया है ये जानने के लिए basi reka mbwira umukobwa ugiye kwandikira wandike uzi uri kwandikira कॉल बैक करता हूँ तो cyangwa umuhamagare उसका kuko एड्रेस nibizi nawe araza kuguhamagara abona mesaje से करूँ? ओ अच्छा हमारे सामने एक्टिंग oya कर witweshya mwana तो Eh. कार्तिक का विकेट ese garitike urimo urakundana na muri iyi minsi ओल्ड हो गया। arimo arakundana so ureba mereza ibyanjye सही लगेगा तब मैं सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगा iyo ikintu umubwira bwa mbere है वो डेप्थ क्या होती है। haba hari urukundo nabikubwira mbere yuko hari undi muntu ubimenya अरे बाप रे, yandika mesaje nayo bisanzwe Ufila. niyo mahirwe yanjye reka nyakoreshe गेम है। अच्छा seriyese है जो तुम nkeneye ikizibiti तुम्हारी फ्रेंडशिप को एक्सप्लोर करने के लिए ही मेरी लाइफ कम पड़ रही है, ubuzima bwanjye ni buto ntabwo nakundana तो फिर लव करने का टाइम ही nta कहाँ। gihe cy'urukundo rero mfite yabwo nshaka ubucuti gusa twibera inshuti apana gukundana disi kandi agakobwa karabyumvishe bakitaga vidiya nibyo tuganirira अगर तुम मुझसे प्यार करोगे uramutse umwunse katika तो मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा। nazatuma wishima ubuzima bwawe bwose vidiya कार्तिक से ese burya ukunda karitiki iyo एक एक्सीडेंट में मेरे ababyeyi banjye हो गई। bapfiriye mu mpanuka अंकल ने मुझे बेटी की तरह पाला। onkiri wanjye niwe wandeze anderana na karitiki कार्तिक ने भी हमेशा मेरा karitiki nawe ajya anyitaho neza cyane disi barakuranye Kalma- ni agakobwa bakuranye nk'uko nawe wakurana agashiki kawe cyangwa se agakobwa iwanyu bareze ukafata agashiki kawe ऐसा लगा जैसे umunsi w'ejo nibwo natangiye kuba namukunda सोचने लगी कहीं उसकी लाइफ में कोई और तो नहीं। ndi kwibaza kuki mu buzima bwanjye ari kuzamo undi muntu लव का क्या मतलब है उसका डिफरेंस ese ubundi urukundo rusobanuye iki definition y'urukundo ni iki समझ में आया ubwo naje kuvumbura ko जब से मेरी जिंदगी में ubwo karitiki yaje mu buzima bwanjye बहुत अच्छे, akiri aho ngaho वेरी हैप्पी। umukobwa wanjye nishimye समझने वाले अपने बेस्ट फ्रेंड wahisemo inshuti nziza न चुन रही। izajya kumva nk'umwunganizi muzima आई अप्रिशिएट दैट। bityo reka ngushimire कार्तिक इज बेस्ट फॉर kuko यू। karitiki ni muntu wenyine wari ukubereye चार Ebe. तुम्हारी बर्थडे पार्टी है। ejo ejo ni ikirori cy'isabukuru yawe ग्रेट न्यूज को बिल्कुल mu gihe cyo guserebura rero ग्रैंड तरीके से ऐलान कर। nzatangaza amakuru nk'ayo meza ओ अंकल oya onkire मैं बात मैं खुद करूँ। ibyo ngiye nzabyivugira की खुशी मुझे सबसे पहले देखनी है। ये kuko nshaka kuzabona basi ibyishimo mu maso ya katika मम्मी की डायरी है। मम्मी ने जाने से aka ni agatabo mama yajyaga anyandikira अपनी बेटी mbere yuko mama apfa yajyaga yandikamo utuntu ajya akora buri munsi
इस डायरी में लिखा none dore uyu munsi umukobwa we ने जहाँ शादी की arimo arandikamo iby'inkuru ye agiye kuba yashyingirwa मेरी शादी भी ko mama yageze yerekera namubwira ngo उसी मंदिर में हो mwana wanjye mbere yuko mfite icyifuzo mfite ujya gushyingira uzashyingirwa mu rusengero natwe twashyingiriwemo मैं कार्तिक bityo njya kujya muri misori को प्रपोज भी करूंगी niho hantu hari urusengero nshaka kuba naproporozamo cyangwa se nasabiramo urukundo karitike ओके बेटा एज यू विश mwana wanjye ko kubyifuza कैंसिल ऑल माय अपॉइंटमेंट Michel we aho nanjye kugesha muhihore nanjye kujya mu buhinde मैं अब बच्ची oya onkiri ntabwo nyiri umwana हमारी टेंशन we jya mu byo uzajyamo byawe nanjye nzajya gusipropose umusore उसकी पिक्चर आपको भेज देंगे icyo mpanga jye na kaviya tugiye kuba twashimuta karitike मैं shimuta ukwereke ibyo arimo aratubwira ningo arimo arabwira commissioner police Get up! karitike ikanguka cyagenze biteze क्या हुआ अमेरिका में सुनामी आई है yewe tsunami yateye abatazi tsunami ni kwa kundi ikirunga kirakira mu nyanja amazi agasendera mu misozi mbese muri rubanda Come on! amazi agatomboka tsunami yateye muri amerika tsunami yabaye tsunami bana pete bihuse yewe tsunami igiye kuza tugiye gupfira hano muri amerika duhuga tujye mu buhinde पैंट नहीं पहनी है umva nese nari pano nambara इस हालत में भी mu bihe nk'ibi urimo no kundi pano kurusha ubuzima tugende bamujyanye gutyo What's happening? cyagenze biti yewe tsunami yateye Don't go! tujye kurimbuka turarimbutse irarimbutse barirukanze byatinze barumvise ngo tsunami yateye etiki ntiyazuyaza aburira rutema ikirere yaje akuru kugira mu buhinde harabo habasanze rebe Oh my God! How are you? Fine. How are you? disi bari bakumburanye rebe ni inkuru arimo batubwira मतलब सडनली सुनामी का नाम लिया तो तुम भी घबरा गए ना ese mwatinye tsunami muraza ariko rwo mwatinye tsunami basi yatumye muzo ko tubakumbuye क्या amerika iri iterwa tsunami kenshi तुम्हें पता है ना vidiya ये सब धोखा करता है तो मुझे uzi uburakari waneye गुस्सा आता है अच्छा iyo hari अच्छा umuntu ungambaniye इसका भी ख्याल रखना पड़ेगा hasi nkugambana wiki कार्तिक तुम्हारी जिगरी दोस्त काव्या की kaviya ni inshuti ya ये सगी बड़ी बहन है और ya मैं karitike इसका yego ni inshuti ya karitike तो वी आर uyu ni muramu wanyu rero kaviya फील फ्री मैन bityo hagati aho turi umuryango tuganiremo nta kibazo अचानक से सुनामी आएगी wibeshye wongere usinzire tsunami iraza barimo baratera story brage we rebe ni inkuru barimo batubwira byagenze bite ibyabaye umunsi umwe bagiye gusenga baje muri misori kumbi bakwereka hakuno hari ibandi abadeni bande ari naho kese uwo munsi yari ahari barimo bakina udusimba bimwe by'abakibonke njye mbabwira uwo munsi kibonke hari kese n'abamawandi bari bahari umusore umusore urasa wamukunze इरादा बना लिया sha intege zanjye zirimo ziramutegura kabisa siko wagira ngo ni iduka ry'ibirungo we ry'imikufe akira we vayo sando reba bara mu bantu bagira urugomo कान में ijosi ryawe amatwi yawe kunda yawe सोना ही सोना hose ni zahabu mana जाने दो भाई जाने दो utega tureke mugende bandi कर लेते हैं ठीक है aravuze ngo tureke bagende dutombere ku giceri se तुम्हें जाने दो dukine urusimbi se ठीक है ना tugiye gutombora ku giceri कार्तिक हमारे साथ नहीं रहने वाला ari nabwo चुका है wa musore vidiya तो सुबु के साथ ndetse na vidiya ndetse na kaviya Milka. uwo munsi bari baje mu buhinde baje muri rwo rusengero bita कार में पूरा rwo गांव muri misori घूमेगा kano kanya ubuhinde लोगों के आने haba ahantu heza की खुशी में bashiki banjye kuba muhageze हमारी दीदी जो है ना kugira ngo muhishimire pe वो uwo munsi bari bahari nabo वाली uyu nguyu arimo aratera igiceri kigwa ku mukobwa hano kigwa kuri kaviya कॉइन दो भाई ऐसा लगता है ऐसे हेड birasa naho utitaye ku irushanwa turimo turakora turimo turakina usimbi we ntabwo urwitayeho परवाह नहीं है मैच फिक्सिंग के लिए आई है wigize ntibindeba nta maso ugira तो फिर मैं murimo murateretana sha twe turimo turukina usimbi sana si ibyanjye have utamukoraho se have utamukoraho we wanserereza ubu urakina usimbi n'umukobwa ngo tumutsindire विदेश चाहिए सर nabiyinze mubabarire छोड़ दीजिए प्लीज सर छोड़ aracyanutse ko mubabarire jya ku ruhande se nyine ए we भी जानती हूँ iyo mukino nanjye ndawuzi नहीं हूँ bityo rero winkanga ndeka ओह niba uri igabo ngo wongere ushete niko bimeze ये छुए बगैर तेरी सारी इज्जत उतार reka nze nkwangize ngusebye muri rubanda Tunga. ukoreho urugomo ntanagukozeho दी दुनिया के सामने
ikirenze icyo ugiye kubikora mu maso ya rubanda बताता हूँ तू मेरे साथ ugomba umenya uwo ndiwe नहीं कर uri iki se ushoboye iki ntakora मुझे ललकार दो। ntacyo wankoraho अब क्या होता uyu है mukobwa ntabwo azi impanuka cyangwa se ntabwo azi ingaruka yahura nazo kuba akinisha inge wacotoye अपने मोबाइल में इस तमाशे का वीडियो बना लो buri umwe urangaje gufata video muri telefone ye ताकि याद रहे ku buryo bazajya bahora babyibuka babone ninde icyo ni iki we byagenze bite umunsi bazanye za peteroli bamena ku mukobwa umukobwa vidiya umukobwa arutangira mu rukundo nani na Karitike nibyo Karitike atubwira ari kubwira commission byacu ntibyarangiye kwereka ukuntu baje kwa muganga baje barira dusome no peteroli byagenze bite gusa umusore aravuze ati ngiye gukora ikintu kizatuma rubanda wose uzajya uhora yibuka byagenze bite Karitike we हुआ क्या था Karitike byagenze bite baracyamubwira bamenye peteroli barangije विद्या कहाँ है byagenze bite vidiya ariyo ko mutavuga vidiya arihe yaje hano kwa muganga asanga ubuzima vidiya ntago bugitera neza bwambwiye inkuru yose abwira ukuntu bamutwitse umusore yaje hano kubyakira biranga yibuka byinshi bagiye banyuramo yibuka ukuntu bagiye bakurana umusore amahoro arabura umusore yasa no gusenga nta bindi yatekerezaga kurya ntabwo byari bikimanuka yahoraga agatekereza vidiya batwitse nabwiye ati buri gikorwa umugabo agiye gukora तो दोनों व्हाट्स haba hari impamvu फिर हम इस दुनिया में yibuka yajyaga amubwira ati naguze isaha सेम टाइम पर nange nzakugura nk'iyandi mbese yaguraga yambaye amasabi rimwe bya deri njya mbabwira uvuga ati isaha imwe nzakwambika niyo nange nzanye nambara twambara ibisa हर एक मिनट पर एक खून होता है पूरी सोसाइटी में डर छा ati nibyo nakubwiraga rero ubwicanyi buba muri munota muri uno mujyi wacu हुआ है सर चाहे वो कोई भी हो साथ ubwoba bwanyu bubarinda kuba mwarinda abaturage अरे लोग buri umwe afite ubwoba hakuno डरना या मारना इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है सर डर स्वार्थ लालच हैवानियत igisubizo ntabwo ari uko twishe umuntu ahubwo igisubizo kibazo dufite पर कहर ठाने वाली nuko tugomba kureka ubwoba हैवानियत ubugugu सर पता नहीं tugafata icyitwa iterabwoba tukakivana mu bantu कहीं से आकर यहाँ पर बसे हुए केसु भाई impamvu nishe kesu nta unmasked kesu cyangwa se impamvu nishe kesu nta mask nambaye मैंने लोगों के सामने बेनकाब कार्तिक ntabwo ari ibintu byaturutse byaje uko byiboneye we Karitike तुमने जो किया वो सही था या गलत इसका फैसला करना मेरा काम नहीं है ntabwo nakubwira ngo koze ikintu cyangwa cyangwa kibi सरकार की दी हुई ये खाकी पहनकर cyane ko uretse ko ngenda umupolisi ncunga umutekano wa rubanda सीने पर गोली nkorana na leta आज इन दोनों भाइयों की वजह से सर झुकाकर natwe dutewe igisabo cyangwa dutewe ikimwaro na bari abavandimwe babiri लो hari na kese ही सही इस शहर में कोई भी reka njye ikintu mubwira rero नहीं बचना चाहिए सबको शूट करो mbaye ni wowe cyane undi ku ruhande Go ahead. nakabaye narasa ibigori byose kuburyo nta bandi izongera kuba ryabamo bityo rero ngogera ukora ibyo ushaka byose waba arasa wakora iki bakora icyo ushaka उठाकर देखिए और उसे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि bisa naho पर्सनल प्रॉब्लम था niba uri umuntu ugiye usenga lama cyangwa se uri umuyoboke wa lama ये भी ऐसा ही है uzi ibyo lama yakoze मैं भी अगर उनकी yarwanye urugamba rwe तरह हथियार उठाकर उनका सामना bityo yongeye kugira ukuboko nk'ukwa lama करने निकलूं तो फिर ये kugira शहर ngo muhorere ubutabera bw'abaturage मुझसे जो गलती uyu mujyi nzawusiga amahoro होता है ये फैसला कीजिए तुम्हें अरेस्ट करके अपने uzakora uzampa igihano cyose uzaba ushaka कमिश्नर की वर्दी पे दाग kuba nagufunga ntabwo byananira नहीं लगाना चाहता yewe ntabwo byakemura ikibazo तुमने क्या किया मुझे कुछ komishoni ntabwo yatoteza umuntu nkawe नहीं पता तुम जा सकते हो kandi ntabwo ndi umugabo ubona utabona ibyo urimo urakora ikiza wigendera musore sinagufunga ngo basi musore komishona avuga ati gera ukora icyo ushaka utekereza ibyo urimo urakora nanjye nakabikoze मुझे अर्जेंट nuko mbikoze avuga ati amategeko yangonga ubikoreye iki यहाँ क्यों बुलाया wamamagaye hano ukubeye iki मेरे ग्लैमर में कमी आ गई है मुझे nakubereye sheri ब्यूटी पार्लर ले चलोगे चलो nturetse ko barambere ikibazo ariko avanayo imbunda we uri mubi ये बताओ मुझ में क्या कमी थी केसु भाई से बदला लेने icyo mbona ntabwo ukibona warankoresheje kugira ngo ukuntu ufate kesu umwice umbeshya ngo uri sheri जिंदा नहीं छोड़ो nawe ngiye kukwica uri kubwana ariko बंद करो हर चीज को तो मजाक में मत लिया करो waramporovotse पहले मेरी परमिशन के बिना मेरे मॉम डैड ababyeyi banjye barimo baranshakira undi muntu ने मेरी शादी wo में gushyingirwa kubera iki इसके बाद तुम प्यार बनकर आए kuki utambaje ngo dukingirwane warambeshyaga पर तुम भी झूठे निकले narizi ngo warankundaga kumva warambeshyaga विजुअल देखकर जोश में आने वाली तुम कोई विद्या बालन नहीं hasi waretse abana nkamutuma nkaho uri gukina filime रियलिटी में विद्या ntabwo ari ibya filime पालन चाहिए विद्या niba ushaka ko rero wereka ko aho mbere bambarika ngo urasa
byagenze bite musore wako umukobwa uri hano निकलती हूँ तो मैसूर का हर नौजवान कहता है buri musore hano muri Missouri abashaka kuntera itapi abanshaka आखिर क्यों तुम अपने झगड़े में मुझे none kwibaza मोहरा बना kubera icyo mfashe wangize Paul cyangwa se wangize nka Jokiri Eho. kugira ngo ujye mu mirwano yawe लेकिन मेरा प्यार झूठा नहीं है nabyemera kuko naragupangiye iminsi myinshi कॉलेज में आने से पहले nagupangiye na mbere yuko nza mu kigo cyanyu ariko ni naragukunze n'ubundi wumve मरने वाले दरिंदे को पानी पिलाकर उसे जान देने वाली पागल ati umukobwa nkaho utabara ubuzima bw'umunyabyaha nka buriya लड़की मेरी जिंदगी का पहला हसीन चेहरा yongeye ifite isura nziza nk'iyawe uwo mukobwa yahise atsindira umwanya mu mutima wanjye लिए किसी खास मौके की जरूरत नहीं है क्योंकि आज तक rero icyambere ntabwo ari ibirori kugira ngo ubukwe burangire किसी लड़की से प्यार नहीं किया सिवाय तुम्हारे naho ni muri buzima bwanjye nigeze nkunda uretse wowe icyo kintu kimenye wumve Gadisa arabyumvishe ati icyambere si ibirori muri kuvuga ngo ubukwe burangire ikindi cyamenya uko ari umuntu wenyine nakunze mu buzima bwanjye byatinze baje hakuno जाने twageze iwanyu ko udataha ntabwo mbashaka kujyaho njyenyine byatinze pabara मेरी बेटी मेरी जान है nta kibazo umukobwa wanjye को पसंद किया है n'ubuzima bwanjye उसे उसका लाइफ पार्टनर बनाने में ntacyo byaba bintwaye umukobwa wanjye aramutse ahisemo umugabo wasabana वो तुम्हारे साथ बहुत खुश kano रहेगा kanya rero mfite icyizere ko uzatuma umukobwa wanjye ahora yishimiye ubuzima bwe bwose बच्चों के साथ एक ahubwo uri बाप mugabo nyabaki को इस तरह खड़े होकर बात करना uvugana n'umukwe we gutya Tuba dita. imbere y'abana babiri मैं पुराने जमाने की माँ नहीं हूँ yego nanjye baseka no kwigira nka mama wa kera mbabwize ukuri बेटी इसके साथ खुश रहेगी ये मुझे पता ndabizi ko umukobwa wanjye azigera yishima umunsi umwe muzamuri kumwe है bityo rero mwembi muraberanye It's all yours. umva umukobwa bayi wawe byatinze yaje mu rugo papa commissioner na mama commissioner bamuha umukobwa शहर का कोना mushakiye buri nguni z'uyu mujyi wacu wose से वो जरूर बाहर आएगा ndabizi ubwoba bwa musazi arangije ariruka हमसे कैसे ariko reka turebe umuntu uzamudutabara महसूस हवा निकल चुकी है अब हमें देखकर कोई नहीं no birakomeye डरता भाई muno mugira mu cyo twubaha nta n'umwe uri kwishyura imisoro देता banza kwishyura amafaranga batuyemo यार भाई कोई कब्जा का काम भी नहीं दे bari रहा abo twabayeho kuba ubutaka ntabwo buri kwishyurwa बन गया भाई byose wabitera ikatike भाई bose अंदर जाके देखो ना भाई hari umuntu ushaka kugura hano mu nzu ngwino urebe ntibyatinze dore umusore ni ikigomeke पहले इसके yaje mu rugo rw'ikihebe nyagasani पंडे की तरह मजे लेकर खा रहे हो kurya nk'ikimasa shawe ngomba kongera kano kanya koko umugabo yikanzemo umusore guteka kujya gushakira mu nguni z'isi ngo wasanga ubwoba bwamusanze akaba ariho yirukanyira भाई मैं हूँ ndarara umusore yibereye mu rugo तुम्हारे yitegereza cyane bose habaye iki असली काम तो हो गया akazi kanjye ndimo ndakora nikarangira ndakubwira ibyo ndi kukubwira बाकी है यही gusa cyabenje kuguhereza waningi तो cyanzanye hano कितनी बड़ी भूल कर रहा है तू ese waba uzi ko urimo urakora ceceka se mbanze rye भाई की मौत एक इशारा है उसे umuvandimwe wawe urupfu rwe देखकर अपने आप को बदल लो शांति से रहोगे rero तो ठीक kugaragariza icyatumye mbikora sibyo एक वरना तो ubwo mutuje हमारे नाम का शंख बच जाएगा ahari wasanga uzapfa ukurikiye azaba ari wowe और उसके बाद ibyabaye ku muvandimwe wawe nawe byakubaho sibyo तुम्हारी आत्मा को शांति नहीं मिलेगी बल्कि भूत बनकर पूरे देश nubwo nyuma y'urupfu wenda hari amahoro में भटकते ही रहोगे ariko sicyo cyanzanye hangaye igitangaje nuko ndaho तुम कोई नेसेसरी प्लान बनाने में जुटे हुए हो वो imipango urimo urapanga ntabwo nyitayeho ibyo urimo uratekereza ntabwo mbyitayeho भटक कर एक्शन लेने से बेहतर है एक जगह बैठ uba urimo urahigariye hafi yawe kurusha kuba yirukanse ngo ajye kure सोचोगे तो फूड फ्री बेड फ्री टोटली टेंशन ibaza ko yaje kunywa akanarya iwawe mu nzu Free. byose ku busa लड़की nta na kimwe yishyuye माई uyu mukobwa जीना या n'urukundo rwanjye मरना मेरे ubuzima bwe साथ urupfu rwe ruri mu biganza byanjye 13 days पूरे होने तक ये यहीं रहेगी tugiye kuba twaguma ahangaha iminsi ya kuri 13 शेर को दूर से देखने में ही iyi nama aguhaye ni ingenzi भाई है नजदीक byaba byiza intare uyirebeye kure जाकर हाथ kurusha uko waba uri hafi yayo इतना खतरनाक होता है ni ukuri kw'imana amateka azabihamya कहता है चाचा जी शेर के सर oya पर amateka icyo avuga ni ukuri हाथ फेरोगे तो सीधा iyo wegereye intare झपटेगा intare irakuruma आश uvuze ngo iki uvuze neza musore रास्ता खोल दिया एग्रीमेंट bityo rero mfunguriye inzira करना चाहो तो मैं रेडी हूँ he nyine ndimo arafungura inzira niba mama nkuzane diriyo ngiyo ngiyo ngo ndakwegereje niba ushaka kumfata लड़का है ये umusore ni umuhanga तेज फड़फड़ाता है इतिहास गवाह है दिया जस uzapfira mu muriro amateka azabihamya ये आने वाला वक्त ही बताएगा rebe ateka turebe uzapfa ninde ukurikiye ninde yibuke kano kanya ari mu nzu y'ikebe nacyo cyamukora baracyari mu kiro cya murumuna we navuze ati wa mwana we 13 दिनों तक कोई कुछ ariko kire umubwira ati Hame hafi. ikibazo cyose kugira ngo twahe urupfu rwa murumuna wawe uzareke basi iminsi 13 irangire iyo minsi 13 nirangira ntuzajye utonganya ntuzajye ubwira nabi uzareke icyo tuzakora tuzagikora inyuma y'urupfu rwa ikiro cya murumuna wawe kwereke haruje harushaka boss inde rebe
John Riva Ren witinzi weye do afite ababodyguard afite igikabyo wewe dore intambuko wowe araka ngo turakabya dore abantu bakabya bari hano ubundi se adakabya akora iki kimwe ibyo bintu byonyine azi wewe riva nangije ashima kwibondo k'amadeni avanayo ipapu we irabitumye muri bogisi है क्या ये ibi ni byiki invitation शादी ब्याह की z'ubukwe se मिलने का मेरे पास nta gihe mfite cy'ubukwe kuvuga wowe hano कि हर कोने में अपना धंधा स्टार्ट naje gutangira business hano muri misori mu mujyi wanyu रिबन कटवाना icyo rero nje kuba nabamenyesha पड़ेगा कोई बता ariko uri kubikora se न्यू किंग uzi umuntu murabwira मैसूर kano kanya ni mwami mushyashya misori सबको कटवाने आया हूँ क्यों ni यकीन hano ngo nice abantu नहीं हो रहा डूड hari ntabwo muri muranyizera sibyo लड़कियों की क्या जरूरत है nese abakobwa uzanye n'abiki n'aba business पाली के लिए बेवकूफ wa muginga n'abakobwa n'abamutekano अरे तू कहाँ खड़ा हुआ है? बेसिक ese waba usa ahantu uhagaze क्वेश्चन का मिलता है बेसिक रिप्लाई बेवकूफ nkurikije ukuntu murimo muransubiza bisa naho ndi kubabaza ibibazo bya fake मैं नहीं करता हाई फाई bityo ntabwo nshaka kuvuga ubuguryi sibyo टांगों पे cyanzanye hano तुझे दिखाई नहीं दे रहा तू यहाँ आया क्यों है muzakibona आग urashaka iki फायर ब्रिगेड बुलवाते हैं गोली लगती है तो एम्बुलेंस बुलवा sasa ndagira ngo mve umugabo hakoresha ni kabiri ajya gukora ni John Rivombe तेरा तू यहाँ आया क्यों है ku cyo hano आग लगती है तो फायर ब्रिगेड बुलवाते हैं iyo umuriro cyangwa se haje inkongi y'umuriro गोली लगती bahamagara ba fireman bakizimya umwotsi है तो एम्बुलेंस बुलवाते हैं ariko iyo ndashe umuntu Barjab tu birajya bahamagara ambulance सूर्या भाई bityo abaturage bari mu kangaratete को बुलाते हैं हमारे iyo इलाके bigeze mu kangaratete abaturage Hame ya- bahamagara suriya iki kizwa suriya में दिखा रहा है कोई गांव बेचता है कोई अनाज uhinduka uzamura ijwi ryawe muri ino nzu बेचता है कोई ठंडा बेचता tuza utekanye situwasiyo turimo ni kwivuga हेलो समझदार वे। तरह की बातें मत बोल है अरे करने niba uri umuhanga basi agacunganya n'umunwa wawe भाई। waretse nkavuga पैकेट पे लिखा होता है ये खतरनाक है बोतल पे लिखा reka nkubwire ibindi bikurikira kunywa itabi ni bibi kunywa inzoga ni bibi होता है जानलेवा है फिर भी लोग ये सब abaturage rero पीते हैं तो क्या वो ibyo लोग byose birangira babinyweye मर गए भाई ese bose birangira bapfuye ra ababinywa bose kunywa itabi ni bibi Rero- ndetse kunywa inzoga nabyo bikaba bibi cyane Nzoga shoka. abaturage babinywa ku bwinshi ese birangira bapfuye cyangwa kimubwira ati kuvugira muri ino nzi ni bibi wanapfa mbese Mbese- bavuga ati se abanywa itabi n'inzoga byo birangira bapfuye ra kuki bardasht- reka mvuge hanga ntacyo muri antwara mbese nicyo kintu no kuvuga कर रहे हैं bose impamvu ari kubareka ni kubera ko ari mu cyiciro cya murumuna we ए मत बोलो मैं भी इस इलाके में धंधा करने आया हूँ एक बार मेरे ibyo by'ikiriyo ntabwo nibyo byanzanye hano naje muri business माइंड में अगर कुछ फिक्स हो जाता है ना तो icyo nahisemo nyihitamo mpaka niyo naba ndimumye ndagikurikira इसे 500 के 2 नोट देते ase mwamuhaye magana atanu akagera ko ari umusabizi arimo arasabiriza मान लेकर जीने नहीं आया हूँ ntabwo nshaka udufaranga twanyu wapi मैं मैसूर में सिर्फ एक ही पॉइंट लेकर icyanzanye hano ni intumbero imwe yonyine पूरे शहर को मैं करवाने आया हूँ nje gutera umujyi wose ubwoba क्या नया करवाएगा हमारा buri स्टैंडर्ड umwe yavuga nk'ibyo uri kuvuga क्या है तू जानता है ase waba usa ahantu uhagaze पोजीशन में हो या पोजीशन mbese wowe uri umuporotisiye kubivugisha gutyo सेंटर में हो या स्टेट ufite imbaraga se पे मैसूर से हो या मछलीपट्टनम से uri central government se सबको एक ही लाइन में खड़ा करके once you step abantu bose bo muri misuri pen uretse na misuri n'ahandi hose bantera amasari next day repeats kandi bino mvuze ntabwo nzongera Oye. kubisubiramo ukundi क्या साफ करेगा रे हैं वो कर रहा है क्या गुनाह है umva wanje ugasukura agasutse kicara kawe कर रहा हूँ मैं ako ni akazi gatoya kuba nasukura kicara biroroshye पॉइंट कर लो ठीक है तू भाषण चालू रख मैं कोई सुपर wakoze kuba wari kutwigisha bino स्टार तो हूँ नहीं njye ntabwo ndi superstar ga होता तो ना कर सकता था पर मैंने हाँ कर दी ushatse wanyita superstar nubwo ntari we इसीलिए तो आया ariko mvuze ngo yego मेहनत तो मेहनत nabona icyanzanye ahangaha Eh, gukora cyane same to gukora cyane same n'ibindi nk'ibyo nibyo byanzanye मेरी arangije कोई सिर पैर नहीं है लेकिन kuvuga menshi two kuyamara आ गई icya mbere kuvuga imbere yandi imbere yanyu biranambangamiye wani arangiza cyo arimo aragenda akubitana n'icyuki riva urebe we abona icyuki ndapfuye uyu nguyu yarangwishije tu ko baderi babaye benshi mu Buhinde dore derira dore akari murebe mana we mana wararemye भाई murakomeye ikaze tubahaye Autograph dona ba. ntansinya autograph hano मैं भी तुझसे मिलने के लिए nanjye ndashaka guhura nawe musore kumva ibishobo byinshi आगे क्या करना है ये जरा ntabwo समझ mbwira ni gute nawe umuhatari gukora uri umuhatari कई दिनों से कोई अच्छा काम करने की सोच रहा था अब मौका मिल sasa गया ntabwo yaje amutaka sasa uwaje ataka uje yari umusitari aza ataka uri umusitari इसलिए मैसूर आ गया अब मुझे सुर garukanye rero ngiye kubona akora icyo nshoboye cyose hano muri misuri kugira ngo umuhatari अब आगे क्या yabagita suriya भी बता दे
Zikwibaza nari nzi ko ninza muri Missouri sinza mu hatari none nageze muri Missouri igikurikirana igiki byamucanze. इस राजा को रानी चाहिए. uko byagenda kose umwami abakeneye umwamikazi ngo babane. चाहिए. Ure iki bikenewe rero shaka umwamikazi umukira mwoshye. हाँ चाहिए. आपकी रानी. Uziko byari byo. कौन है? मैसूर के राजा के लिए हरी भाई की Rero Missouri ikeneye umwami. ओनली सिस्टर Kandi uwo mwami agomba kuzashingirwa umwamikazi abamwita Chitra. Ni mushiki wa Hari agiye gutereta umugore w'ikihebe. Umushiki w'ikihebe yagiye gupfa pe. लापता हो चुके केसु भाई मिल गए. Kwega kuno. हरी भाई के छोटे Kesu yavumbuwe. Arimo arasoma ikinyamakuru. न्यूज है भाई. Ese ibyo nsomye mu kinyamakuru. Arangije bacana radio. No yisa sinyamakuru na radio urayizimya. Unda muri radio. मैसूर की जनता Amakuru meza muri Missouri. के लिए खुशखबरी. Amakuru meza ku baturage mwese. मैसूर की जनता के लिए आज एक बहुत बड़ा Amakuru aje kuyashimisha abaturage mwese bo muri. पता केसु भाई की Ibandi bitaka sari. FM रेडियो भाई. Ryavumbuwe none se urabona no radio ari igiti. मस्त फंडा है. Ryavumbuwe bari bamanitse mu giti. पता है Ino radio so izanye kugira ngo tujye twishimisha. खाना खाते समय इसे Bityo rero tuzajya tuyikina buri ko tugiye kurya uko tugiye kurya tuyikina tuyicuranga. ये बहुत हॉट. Iyo se urayizimya kuri ikinyamakuru. कर पाए Barimwe wawe yijwe. और हरी Kumurye भाई की तरह होने तक हरी भाई का आता है ati ikiza gihari nuko Kesu yapfuye. गया है और वो Bivuze ngo ubwihebe cyese n'iterabwoba ryahari nageje ko ryahagara muri iminsi 13 wari mu kiriyo cye. अपने बिल में घुस गए हैं इसलिए 13 दिनों तक शहर में Abo bavuga ngo wamwishaje mu bwihisho. Abari kibori cyamwishe kiri imbere ni gute bavuga ngo yagiye mu bwihisho ntago babizi. तक नहीं रहेगा खुशियां Reka मनाइए tuvuge ko muri uyu mujyi wacu agiye kubereka amahoro basi mu gihe cy'iminsi 13 bari mu kiriyo. एंजॉय Reka tuba duserebura. Ni kuri radio. Byaramuriye. Ikigo cyagiye kwisha gutagara kiri mu nzu wanjye. Ntibyatinze. एंट्री का Dore Chitara. Pango ukoze neza mwana ukoze neza. Dore Chitara noriye. भाई अगर सामने आ जाए तो तुरंत क्या. Kandi umukobwa w'inzozi zawe. Ega. Bamubonye जैसी नहीं रही nuhatirize nujijinganye. वापस लौट कर Yene mu propose umwe mubwire ngo mbere umugore. Sibyo? Kinda ariko. Agiye gutereta. Uyu baramwishe tu. हाय I love you. Binte ndagukunda. Ikigo cy'abatara bumve sasa bumve. Batara. Binte. Binte bumve. Binte हाय I love you. ndagukunda ikigo. और आई लव यू भी कह दिया Nibwo duhuye twahuye ejo. 1 घंटे Karo बाद kayo utangiye kumpropose. कहूँ या कल कहूँ या एक हफ्ते बाद Jewe kujya mbikubwira inyuma aho kugira ngo ndari narivuze. जब भी कहूँगा सेम फीलिंग होगी. Genda narivuze ko ndari narivuze abandi barivuga. जो Bityo rero वही कहता हूँ. ibyumviro byanjye bishyize hanze mvuga ibyo ntekereje byose. कौन है बताओ. हरी भाई Ese की waba uzi umukobwa urimo urakinisha? छोटी बहन अच्छा. Ni mushiki wa Hari. Iryabandi se? वह लड़की नहीं है क्या? उसे Niba uri mushiki wa Satani. नहीं चाहिए क्या? Ibyo ntacyo bivuze cyane nuko uzaba umwamikazi w'ubuzima bwanjye. Ikigori kigusa. भाई Haje hakuno. सामने कुछ भी कहने से जरा भी. Musa ntabwo ujijinganyije yose uri kocora. आहा Akwereka hakuno. क्या है. Basore rero. जूस इधर दो. तुम तो बड़े Mwijyanye mbabwire. तोपची हो ना Ubutabera murabuzi. एगलो जब शराब अंदर Ubutabera no kunywa inzoga ugasinda ukamera neza. जाती है Oya. तो इंसान अपने कंट्रोल में Ibyo bikora abantu babuze roho. Babuze sanse. फुल नहीं रहता. इसलिए मैं इससे दूर ही रहता. Iyo umuntu anywera alcohol aba ameze nk'umuntu abuze intekerezo. वो छोड़ो वो जूस दो ना यार. Rebe. Baje hakuno bamupaza ka juice ngo yinywe. फ्रेंड बहुत पसंद करती है तुम्हारे बारे में बहुत फील करती है. Umushikoba dukunda nawe akunda ji nka gutya. Kuki mwebwe abakobwa mukunda ndakunda ji? लड़कियों की हमदर्दी पे हम Abakobwa bakunda ibintu nk'ibyo n'urugo n'inkundo uri murazana ngo dushaka kubyumva. से हैं हम जहाँ से गुजरते हैं लोग Kuki gute abantu niba ushaka kuba nk'intare ugomba kurya nk'intare gute tushaka kuba nk'intare tuzangurya nk'abakobwa. हमारे पैरों पे गिरते हैं. हर एक Hano इंसान muri mujyi wose baratwara imyaka dukora ku birenge. Ujya urya nk'intare. अपने बाल बच्चों के लिए पैदा करने वाले माँ बाप के लिए Iteka umugabo ari wese akora neza akakora cyane kugira ngo ashimishe ababyeyi be. के बाद अपने पूरे Fa amagambo. परिवार के लिए Nyuma yo gushyingirwa अपने संसार को पालने ahita agenda akita ku muryango we. के लिए और उन्हें जायज हर खुशी Wumve. उनका भविष्य सुधारने के लिए मरते दम तक हमें उनका गुलाम None ndebera buri mugabo urahanga yaje kumucakara undi mugabo. बनकर उनकी खुशियों के साथ Nta na rimwe agifata umwanya ngo agende ahereze umuryango we ibyishimo. अपने आप को भी देखना पड़ता है और उन्हें We छोड़कर azina ukwitekerezaho akarya nk'intare kuko kamera nk'intare nibwo mubivuga.
अपनी जिंदगी का रंग रूप बदलकर मैं ही सब कुछ हूँ। ese abantu babaho kubera mwebwe bo babayeho bate? मेरी ही खुशी ese basomye mu batekerezo cyangwa mwitekerezo mwebwe bwanyu mwenyine? सब कुछ है। ऐसी सोच जो रखता है उसे एक ना एक दिन तो उसके करने की सजा मिलती ही है। ese basaba umunsi w'igihano basi umunsi umwe बाद में हमेशा जुबा पर गोविंदा का नाम रख के bakavuga ati igihano kimwe cyabayeho tujye guhana cya cyabayeho उसी की माला tujye guhana mu izina ry'Imana Vishnu जपते हुए और आखिरी जगह उसी के tuhana चरणों n'abantu batakoze inshingano zabo में है। mu minsi ya nyuma ये सोचकर वो खुद को urumva byarangira biti लिविंग लेजेंड ugasanga upfuye utari kumwe n'umuryango wawe mutaranishimanye ntacyo ufashije बना लेता है। abakora ku mitima आते हो तो तुम कहाँ हो, किस ubwo mwasaga ahangaha rero हाल में हो, कब लौटोगे और आओगे भी या नहीं पता नहीं, जिंदा भी हो कि नहीं, ये टेंशन mwembi mwenyine icyo mwari muhangayikishijwe niko mwabaga muhangayikishijwe n'ubuzima bwa bosi wanyu लोग लेते हैं। एक तो तुम्हारी माँ और दूसरी तुम्हारी पत्नी। icyo mwagombye ko muhangayikishijwe cya nyacyo mwagahangayikishijwe n'ubuzima bw'umugore wawe देखा है इन bwa mama wawe दोनों का दिल कैसा होता है। muvuga ati se mana batubuze ntabwo imitima yabataka barabyumva koko umugani सच कहूँ तो dukora muri kimwe hano kubera iki kandi dufite umuryango हम जिस दिन लड़े थे उसके बाद ukuri mbabwiye ni ukuri आज हमारी यहाँ बातचीत हो रही niyo है। mpamvu ndimo muganiriza ahangaha अब तक हमेशा ibyo gukora murwana buri munsi Busy रहने- ko murahuze mutita ku miryango yanyu बाल बच्चे कितना मिस कर रहे होंगे। uzi ko mutajya mubonana n'igihe cyo kuganira n'abana banyu इस बात को जरा सोच के देखो। ibaza uburyo iki abana banyu bakumbuye सुबह निकलने वाला सूरज अपनी जगह डूब जाता है, izuba rirasa rikongera rikazima rikarenga लेकिन तुम लोग किस umwana urareba aho rirengera buri munsi Tubahe ke- avuga ati papa azaza कहने पर किसे reba icyo mukora उठाना है, हरी muhora mukora imirimo ya kesu na hari के कहने पर किसे मारना है, डे- ijoro n'amanywa Like- nimuryama nimwiyorosa बस यही सोचते रहते हो। muhangayikishijwe no kujya kwangiza no ndetse no gukomeretsa abantu mubatera ubwoba barabyumvishe ariko uko nibyo बाहर के लोग biriya byose bikuri bisa naho bifite ingo n'abana तुम सब लोगों को क्या कहते हैं पता है? ese mwamuzi ukuntu abantu babita राउडी, गुंडा, abantu babita Fungi. amabandi Chi. ibigoryi बाहर के लोगों के सामने अपनी दादागिरी दिखाकर mwakubitara uko mushaka किसके कहने पर किसकी जान लेनी है, yewe mwakicumura uko mushaka कब किसके हाथ से मारे जाओगे, यही सोचकर mwana baho basi mudahinduka टेंशन से मरना है या फिर अपनों के ariko namwe mujye mwiko umunsi umwe muzicwa साथ खुशी से जीना मरना है। ese basi mushaka ko umunsi muzicwa niyo mwana apfa umuryango wanyu uzasigara mu mahoro सोच लो लेकिन नहीं tekerezeho सोचोगे। सॉरी यार, ko इमोशन mwabwiwe ko byagenda kose muba mugomba kubimenya में ज्यादा ही बोल गया, चलता हूँ। nta marangamutima nzanyemo ngereka nigendere ese bakomye akantu अब मैं जाकर सुकून से byakaro kanya kuva mabwiye icyari kindi ku mutima सो जाऊंगा। ubu nye kugenda nsinzira amahoro अगर मेरी बातें गलत लगी हो तो कभी भी niba ibyo mabwiye ari bibi आकर मेरी गर्दन muze munyicwa mushaka ngiye kuba niryamiye इंसान बनकर ariko nzi ko ari mukuri जीने की कोशिश करना। basi muzagerageze bwarimwe mubeho nk'abantu barakuba nk'inyamaswa yabakomye ahantu क्या हुआ बोलो। bashaka uno चित्रा iya minsi 13 barimo bara mu rugo rw'uyu mugabo batangira kugumura amabandi citarara cyane citare mu cyumba agenda bahamagaye ryabandiriza mu kwande kwa hari ari mu cyumba sari mu cyumba kimukubise pass urebe citare ari hano abona ya boga ari yamutetaga ku manwa ndapfuye बैक डोर एंट्री हाँ नो winjiye unyuze mu muryango nyuma mu idirishya लव डोर एंट्री। oya Mujye- urukundo nta muryango rugira तुमसे कुछ बात करनी है ndashaka kuba naganira nawe niyo mpamvu naje hano ngaho mbwira प्लीज। nyine nk'ibisanzwe abona akunda nk'umukobwa nk'ibisanzwe ayiwe ahishaho nk'ibisanzwe biki nk'ibisanzwe uri hano n'uri guhuha wamwitera ukagenda arongera abona inda y'abandi एक्चुअली व्हाट agishwara ibiki nyine ndabona nk'ibisanzwe barahuha ikigori kigihamyamo barongera nk'ibisanzwe तुम मेरी कमर देख रहे uri हो muri kwitegereza ku nda hanjye oya wowe nta ndawe nitegerejeho तुमने मेरी कमर kandi nabigurebaga ngo ntabwo wabikoze कहना नहीं देखी मैंने। nakubwiye se njyewe मेरी कमर देखी है ntabwo wabikoze oya बात क्या है वो बताओ ikibazo ni iki वो भी लिप nshaka kugusoma 1 घंटे तक basi nk'isaha imwe और दे दिया तो uvuze ngo iki कर दूंगा। लिप्स 1 आवर लिप लॉक nshaka kuba ndi ku minwa yawe basi nk'isaha imwe ndaguhereza 300 टूट कर जमीन पर गिर जाए। icyaba cyose nta kibazo Yakoze- n'ijuru ryagwa ari ku minwa yawe ntabwo ndaza kuyivaho मुझे पूरे 1 nshaka gusoma ku minwa yawe nk'isaha imwe basi Yes. ntibishoboka yego तो तुम अपनी okay sawa ukugira ngo ukomeze gusakuza ngaha reka dushyiremo akaradiyo bacuranga akazi kirebe umukobwa disi yaremeye ikigoryi basi babashe ko babyinamo aho kugira ngo akomeze gusakuza
kiza kumwe Iwan गौर से oya zakuna आपसे एक इम्पोर्टेंट musa अर्जेंट sabe mwicunga के बारे में मुझसे हाँ birangiye mushiki wafashe umwanzuro w'igitaraganya agiye gushyingirwa ry'abandi irebane तेरे के बारे में cya kigori cyaje gutungwa cyane arabyumva arabateranyije 3 hours का फाइटिंग गेम खेलें क्या? चित्रा भैया raya kure chitara muvandi akigori kiza nakuna Bahene. we Bara. wici Dekna. wivune ntuzongeye kwegera umuvandimwe wanjye ukundi बहन को साथ लेकर घूमूंगा तो तू क्या उखाड़ neza uzamwirongorera हरी हरी भाई हो njye bangita hari तो क्या हुआ? niba uri hari se bitanga iki क्या हूँ सूर्या भाई niba uri hari nanjye bangita suriye agikoma kandi sasa urebe byari byatuzi ngo nakorera urebe tu ubwibone amutera akantu k'ubwibonere ayayayaya ndibona rata aranyanduje we और को जानने वाले हर एक शख्स को abantu bazi imbaraga zanjye एक एक करके वापस भेज देता हूँ. mwese nzabafata muvane muri misori mbavane ahangaha nawe nzakohereza muvane muri misori musore we arangije barafatana ni akazingo अगर आपने इन बार Vandi. तो मैं अपनी जान दे दूं imobaza सूर्या मेरे aho kugira ngo umwice basi bari ngewe wice क्या मेरे लिए सब कुछ है muvandi suriya uyu ni umuvandimwe wanjye muri भाई arebe मैं ये बात आपसे भी कहती हूँ kuba umukobwa amenya ko bamwemerera 300 सूर्या के बिना मैं नहीं ntabwo nabona afite suriya 300 ni byinshi ntibyatinze uyu mugabo भाई nta kintu yemerewe kuba yakora mu gihe cy'iminsi 13 ari cyane mu kiriro हमारे गैंग में काम करने वाले एक एक करके जा रहे हैं भाई abamambura muri genge yacu batangiye kuvamo umwe ku wundi bigendera sasa biko bare babigishe bati mwajye mwita ku babyeyi ku miryango yanyu bite कुछ करना पड़ेगा भाई ese dukora iki कार्तिक है kandi impamvu nyamukuru ni kubera Kartika ने सबके ऊपर अपना कंट्रोल कर लिया है arimo arakoresha buri umwe ahangaha amubwira injuga zidashinga अब हरी भाई का नाम सिर्फ नाम बन के रह गया भाई bidatinze izina rya hari riraza kuba rikibagiranye amabanda atangiye kugenda mucika imwe ku wundi मेरे जान से प्यारे छोटे भाई को Kartika yishe umuvandimwe wanjye mutoya और उसे खोने के बाद मैं हर एक दिन ज्वालामुखी जैसी आग kuva icyo gihe nabura murumuna wanjye Me. buri munsi marumva hari umuriro urimo urantwika muri njyewe indani इंतजार है सिर्फ उसकी मौत के काम icyo का ntegereje ni kimwe ni kugira ngo iminsi ye y'urupfu irangire मेरे भाई को मुझसे छीन लिया मेरे igihe cye kirangire बिजनेस को चौपट कर दिया मेरी इज्जत umuginga wanyinjira mu muryango akangiza bizinesi z'umuryango akangisha icyubahiro cy'umuryango दिखाऊंगा nange nzamurangiza क्या होती है उसे दिखाऊंगा nzamwereka मेरी खामोशी जितनी साइलेंट है isura y'urupfu bazahura we tuza साइलेंट होगा kuko igihe cyanjye cyo kwihura kizaba ari akaga सर आपका इफेक्ट nyakubahwa भी ज्यादा नहीं हुआ है उन्हें मेरा नाम ni ibyo babwiye by'abakanga नहीं बताया क्या? ntabwo babwiye izina ryanjye se उन्होंने आपके नाम पर ध्यान नहीं दिया सर ntabwo barenze barenze limite mbese ntabwo they not pay attention Sure, नहीं. ntabwo bapenze attention दिखाना- mbese ntabwo icyo twabwira ngo babyumvishe चाहता ये फैसला मैं पहले ही फिक्स कर चुका हूँ. जो मैंने शुरू किया उसे ntabwo bazi impamvu nafashe umwanzuro wo kuba nagaruka muri uno mujyi आंखों से देखने और nyuma yo kubona no kumva कानों से सुनने के बाद ibyo natangije बोल पाएगा. हाँ तो ऐसा ntibazigera babasha kubagirwa izina ryanjye क्या कर लोगे? ese uzadukora iki uzakora iki पर मैं समझाता ubaje हूँ. ikibazo cyiza reka ngusobanurire निकाली तो तू मर जाएगा और अगर बात करना nifata iyo mfashe imbunda urapfa शुरू किया तो वो ariko bigeze mu biganiro आएगा. किसी को मार nabwo ndakuganira ukagenda uri gukinira filime ते समय umva ikigoryi मेरे हाथ से क्या हो जाएगा, किस पर क्या कहे टूट ubwo rero hagati y'aho ngaho ntabwo nzi icyo nzakora n'uwo nzagikorera जाएगा. ariko icyo nzakora cyose uzaba ari akavuyo अलग बात सुनाता हूँ, जरा सुन. सड़क पर एक कुत्ता hari ikintu mbabwira चलते हुए जा रहा है और उसके umunsi umwe imbwa yarimo iragera mu muhanda ठीक सामने से एक बिल्ली आ रही है. yari irimo iraturuka ku ruhande rumwe rutandukanye n'urwo injangwe yaturukagaho तो तू क्या सोचेगा? बिल्ली रास्ता murakeka byagenze bite काट गई सोचूंगा uwo munsi imbwa yahuye n'umwaku mubi pe कौन? oya wibeshye ना अब इसी का ahubwo umwaku wahuye na ya njangwe उल्टा सुनाता हूँ, जरा सुन. ibi nzongera mbabwira umunsi umwe पहले बिल्ली रास्ते से भागते हुए kuko injangwe गई और उसके पीछे कुत्ता भागते yari irukankanywe pe हुए गया. तो icyayirukankanaga inyuma देखो yari yambwa भगाया होगा नो none se iyo mbwa yirukankanaga injangwe ni twebwe cyangwa uri iki इसे भी कहते urabeshye हैं ना. ahubwo iyo njangwe yafashe risike पता है या कुत्ता कौन है? ese mwamuzi iyo mbwa ari kuvuga iyo ariyo hano मैं हूँ. njyewe ndi imbwa abandi bakoma amashyi करना बहुत ही रिस्की है और मैं जिसका पीछे ikinye nanjye ubushyize ubuzima bwawe mukangaratete करता हूँ वो उसके लिए भी रिस्की है. मैं सूली ndakwirukankana पे लटका दूंगा. nkanakumanika muri rubanda aho bakubona bose Hey. ikenge kirica kiyise imbwa bakoma amashyi ebe uyu kugenda Aye. umunsi ugenda gutwara yigize umwe mu bapampe hakuno mu minsi 10 azi neza ko ntawamukora ntaki Aye. mbese nta wamurya n'urwara muri minsi 10 aracyari mu kiriyo ओ डबल 5 kujyana mu rugo asanga ikigoryi kibe cyaba cyagiye mu buriri bwe aba mu masira cyo kirimo ajya
yaje kwa muganga जाएंगे bakobwa mu gihe hanze rebe क्या प्रॉब्लम है डॉक्टर? कमर में थोड़ी मोच cyozo rike oya ameze nabi जगह बिल्कुल ठीक हो ndimo जाएगी ndashaka ko namubonera umuti मुझ में इरिटेशन umugore भरा है w'umuganga ngifite ikibazo cyanjye cyihariye जिससे सिर फटा जा रहा है पूरी तरह पागल byose ba mu mutwe numva ngiye kuba nasara इन 13 दिनों में मेरी टेंशन कम नहीं हो sinzigera mbona amahoro mpaka Okay. iminsi 13 irangiye dogiteri we उसके बाद जिसने मुझे umunsi umwe nzaruhuka टारगेट किया है उसका ni umunsi nzamaze kwica umuntu ही मुझे uwo आराम muntu wakinnye nanjye ako kanya wakinnye nawe arinjye होगी क्या eh तुम umeze neza se? पर ध्यान मत दो बस ah uyu mutekerezo w'imwe ameze neza अगर धन दौलत चली भी जाए ha nta kibazo कोई फर्क नहीं पड़ता मेहनत करके भाई फिर से niba twabura imitungo dutunze Malinge. ariko boss agihari tuzongera tubone iyindi जान चली गई तो सोचिए क्या होगा icya mbere ni uko boss atapfa ibaza aramutse apfuye we इससे Ye, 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 ye. जिस किसी ने भाई को टारगेट किया है apfuye ninde wundi wapfa छोटे की तेरहवीं होने के बाद उसे नरक दिखाने के लिए boss niwe muntu wenyine ugomba kuba wahongora n'akababara kakihanganira urakomeye करना पड़ेगा ariko nyuma y'urupfu rw'umuvandimwe wawe nyuma y'ikiro cy'umuvandimwe wawe सो एट द एंड ऑफ द डे ndakeka hari umunsi uzabirangiriyeho kiramunyega सारे टेंशन से sajya avuga ati boss ihangane basi ukomeye mu kuntu byose ibizazane biri muri kuzira Mera. uri umugabo wo kwihangana ibizazane ihangane ariko nyuma y'ikiro cy'umuvandimwe wawe Ek- umunsi uzagera byose bibi फुल बॉटल लगाकर rero ibintu byo guhora uhangayitse आराम से सो जाओगे ना bishyire ku ruhande wiryamire neza utuze utekanye तो एटलीस्ट बॉडी पेन तो कम हो जाए ntutume basi umubiri ukomeza kukurya Ega. uburibwe bw'umubiri bugende ku munsi umwe uzaba umwe urangize ikikuzengereje byatinze yaramuzonze aza kunywa amayoga ivani देखकर लगता है बहुत जल्दी ऊपर जाने वाला है ese vuba ngaha hari imeruka ihari कर मुझे भी ऐसा ही mugiye ko ari kunywa nkaho imeruka igiye kuza वही तो देखेंगे सही कह रहे हो मिलजुल के संभाल लेंगे twaje ikigoryi wivuga ku mwishywa wanjye लालच barimo baranywa inzoga byabacanze bari gushakira ibisubizo byabo ibisubizo by'ibibazo byabo mu nzoga पर मूछ और फ्रेंच कट दाढ़ी रखना ही काफी नहीं हो rebe दिमाग भी चाहिए पूरे मैसूर में अपना टेरर फैलाने के बाद वो naketse ko muri no misuri yose njye uteye ubwoba burimo मन करता है कि उसे कच्चा gusa atari kariti kuriya muginga waje yanziye अरे दिन रात उसके usa बाद naho ari kugira icyuma ku ngoto दिमाग से कोई प्लान बना wihangayika ko umunsi uzaba umwe Karne icyo wa- turi gupanga kizaba cya nyacyo वालों का इतिहास गवाह है nabizi uwo munsi amateka azabihamya we बन कराया है iki cyabaswe n'amateka देगा। छोटे की kariya gasore kazahura अभी तक वो यही n'ingaruka z'ibyo kakoze कुछ नहीं कर mwe पाया muretse iminsi mitatu y'ikiro cy'umuvandimwe wanjye kivemo nzakwereka kwereka urebe hano hari icyo bashaka gukora cyo ni igipampe आराम से gake mutuje ना तो वो कमीना उठ जाएगा nimutera urusaku cya kigo kiraza gukanguka लेकर जाना होगा दिमाग reka tugende gake gake वैलेंटली काम biraza kuba neza kurushaho करेगी इतिहास गवाह है nimugenda mudakoma ibyo mufite gukora biraza gucamo डालो रोमियो आ जाएगा mutegereje ibyo modoka tugenda barangije imodoka barisunika banze no kuyatsa ngo atabyumva niba ari inde byatinze hariho bashaka kuno ndetse aba hari hano dore ukuntu bambaye हरे कृष्णा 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 abari hano ho gusenga bagiye hasi hejuru nyagasani krishna jewe wambaye story rwa rusengero runaka azi indirimbo yabo basenga ni aleluya amen aleluya amen aleluya amen aleluya amen हमारा bana bati araboke krishna हरे हरे जय हो वृंदावन बाबा की uraho padiri bitanu How aje kwa padiri दोनों bite हो क्या आज दोनों साथ umuvandimwe wawe nyatuvuyemo ntabwo tukiri kumwe imbaraga zanyu zarashenyutse भाई को बहुत muri iyi minsi hari ufite ibibazo byinshi ठोकरे ने ibibazo ufite bigiye kunsaza कल बना कर रखा है bigiye kunsaza ये आपके पास आए हूँ niyo बाबा mpamvu naje hano iwawe क्या होती है वहाँ दुख भी हो hano waje haba ibyishimo ndetse haba n'agahinda मेंटेन करना चाहिए तभी जीता ntabwo tuzi icyo tugize ibanga ngo ni iki यहाँ का जो bizarangira ibyishimo bibaye intsinzi Aka- wowe waje kureba hakuno kuravuga साइलेंट में रहने की वजह से वायलेंट हो गए हो तुम ariko muri iyi minsi ngo nta rugomo nkibaho इस समय तो भगवान भी तुम्हारा साथ नहीं देगा मैं क्या करूँ kano kanya rero niba ntacyo yifashe n'imana ntacyo yagufasha अपने ibaze ko imana yayo bateye gukora urugomo बीवी बच्चों को छोड़कर
करने चले हो? किसी umuryango warawibagiwe urangije ujya mu biganiro और मुझे बचा ubagira ikintu mfasha mwana ntabara mwana प्लूटो की साधना की तो फिर वो 2 हिस्से muri nabo bumbe क्योंकि प्लूटो डे के sinzi ukuntu nakubwira ukuntu bimeze bakego kari hano में ज्यादा पावरफुल बन जाता है। तो फिर अब हमें क्या करना चाहिए बाबा? rebe टूने तक वेट करना पड़ेगा। umva mutegura ibirori twikira bani njoro oya bisaba ari ninjoro सारी तैयारी आपसे bateguye मिलने के लिए लंदन oya से कोई oya mbere yuko dutegura hari abakire bavuye mu Bwongereza बहुत बड़े क्लाइंट आए हैं। baravuze bashaka guhura nawe बड़े लोगों को मैं mubareke baze इतना ही नहीं nkunda abakire लॉलीपॉप भी बहुत पसंद है। nkunda n'ibyo bazana abakikaga bano जाओ kene mubazane नमस्ते बाबा। नमस्ते बाबा। uraho padiri gitanu लंदन में सब खैरियत तो है सब ना? खैरियत है buri बाबा। kimwe kimeze neza mu Bwongereza जगदीश दान wese wanjye rero CEO जी बहुत बड़ी मनी ashaka kukubona ari hano डील की बात करने के लिए आए हैं। hari dira kusanisha hari amafaranga menshi या तो amafaranga कार में टाइम क्यों वेस्ट करें? चलो kuki turi guta igihe akagabo wagura अरे मैं नेट पे देख चुका हूँ। छी nagusomyeho byinshi kuri interineti बेकार लोग tubyirengagize इतने ज्यादा कर baravuga cyane kuri interineti बाबा के za YouTube अच्छी जगह देखी है। ese hano hantu niho usengera abantu bagafashwa ओह yeah एक ही जगह पे पैसा मिल गया। aha niho hantu hose bibera niho bibera abagabo अभी स्वामी लोग, भगवान लोग और साधु लोग दक्षिणा की मांगते हैं। इसीलिए ese kubera icyo abapadiri mutajya mukunda kwaka imfashanyo cyangwa se कि वो पॉपुलर inguzanyo हो जाए। kugira ngo ube icyamamare डोंट माइंड niba ntacyo bigutwaye आपका बॉडी लैंग्वेज देखकर आप मुझे लड़की लग रहे हैं बाबा। मैं तुम्हें ए बे। बोल रहा हूँ क्या मैंने अपना सब कुछ त्याग कर izo zakore yaramumenyere nawe If you umve don't mind ntacyo बॉडी bigutwaye लैंग्वेज देखकर ihangane ko gukomeza kuvuga mu mvugo z'abagore uvuge nk'abagabo मुझे लड़की ubundi tuganire umve मैं तुम्हें वो ngo nsa nk'abagore कुछ त्याग कर इसी रूप में ढाल दिया है। ariko nyine twatambye byinshi umve igare सेंटेंस मुझे अच्छी लगी। थैंक यू। मैं करोड़ ndabizi ko ari ibyo uri kwikoresha रुपए आपके आश्रम को ndakeka icyo cyerekeye inkunga Mission day. ndaguha miliyoni imwe 911000 ये आपका मोबाइल amuhereza nimero umve नंबर है। नहीं ये मेरा अकाउंट। umve sasa umve wakora yitonze umwihangane gazi wibaze थैंक यू। मैं करोड़ रुपए आपके आश्रम reka ngutere inkunga को डोनेशन देने की सोच रहा हूँ। 911000 ये आपका umva nimero मोबाइल 9 नंबर है। तो फिर iyo ni konte yanjye ni telefone oya ni konte मेरे बंदे आपके साथ uyu nunyingirije का जानकारी के लिए murazi ko muri kumwe आपके आश्रम के बारे में n'amaraporo एक रिपोर्ट मुझे ibijyanye n'imigenzo y'abana mu rusengero iwanyu देंगे। ये खुश हो गए तो nzabohereza amafaranga yanyu nta kibazo पैसे आपके अकाउंट में nishimira uburyo mumwakiriye ट्रांसफर कर दूंगा। amafaranga nzahita nyabahereza देखता हूँ कहाँ कहाँ टच होता है। reka turebe ukuntu bizagenda abaje kubara inote banamo 5 umunsi akira fata 5 cyawe सीन का स्क्रिप्ट स्क्रीन प्ले डायरेक्शन nagitinze mbaye director ndandika यहाँ तक कि एक्टिंग भी मैंने ndana kamera की है सर। none umaye 5 mwana uri muzima cyangwa देखो भाई जब मैं फिल्म स्टार्ट करूंगा ना तब umva तुम्हारे filime nigitangira Talent की nikomeza पाँच nzakwishyura andi menshi जरूर दूंगा। बुरा मत मानिए सर। देखो जो था वो दिया। अगले सीन में तुम्हारी जरूरत Ura पड़ेगी wigi kibazo nzakwishyura andi menshi ningukenera sasa bisa naho bazanye umwe ngo yigire nk'aho ari CEO wa company runaka ababeshyi uyu musore ategura भगवान से ngo aricyanjirishije अकेले मिलने का समय। iki ni cyo gihe cyanjye वृंदावन बाबा को प्रणाम। kugira ngo mpure n'Imana mu rwiherero ये यहाँ क्यों आया? ये बाबा ako kanya bari mu kiro mu migenzo bateguye yo gusenga no gupfumaguza n'ibiki ako kanya gahite karinjira uyu muginga bwe cyane turi बाबा हमारी सभी समस्याओं की जड़ यही है। padiri dore waduteje ibyago nguriya musore hanze आश्रम से बाहर निकालिए। अपनी नजर का चश्मा बदलो सब अच्छे iyo दिखे। uhinduye ukusa abantu bakubona bitandukanye bakagabo इंसान इंसान से मिले तो परहेज कैसा? kuba umuntu bisaba ubumuntu ये दोनों मेरे लिए बहुत ही खास हैं। bose rero bari hano bose ni ab'ingenzi तो आने वाले कृष्ण ninjye watumiye ngo baze muri kino kirori यहाँ पर बुलाया है। कृष्ण रात्रि शिव भक्तों के लिए शिवरात्रि होती है uyu munsi ubizabaho icyitwa shivatri तो कृष्ण भक्तों के लिए कृष्ण रात्रि aricyo kirori cy'abizihiza abayoboke ba shiva n'izamara zabo नहीं। uyu munsi rero tugiye gushenga kirishina Girls. baramwita kirishina ratiri You please arrange accommodation. bakobwa mutegura aho gutura बाबा Yeah. वो बात नहीं है बाबा। Break time. ये क्या Ebe. है जो पैसों में बिकता है? ntibyatinze babahereza amacumbi bajya kujya gukora ibisa byagenze bite को परेशान किया। ese utunguwe nuko ndi hano
अगर गलती पकड़ ली जाए तो बात पलट देते हो इतिहास गवाह igitega tuzi ukuntu umuntu ahindura topic yasanze amakosa araye है। तुम्हारे रूटीन टॉर्चर में रुकावट ना आ जाए। rero ntabwo nshaka kwangiza kino kirori twajemo ऐसा सरप्राइज था। gusa nabatunguye nyine को कृष्ण रात्रि के सेलिब्रेशन में हम Nagamani nawe namutumiye बुलवाया। aza mu kirori cya Krishna Ratri आते ही फेस्टिवल स्टार्ट। mu kanya gataraza ko bari hano Nyagasani मणि है Nagamani agiye kuza hano रखेल को यहाँ खींच लाया, इसका मतलब Nagamani nagera hano wihangane basi लगा नहीं है। मास्क लगा कर रखना ufata isura yawe ujye uyirebesha hasi Or na- kuko uyu ni umwana n'umuhanga kukurusha niba yatumiye mu kirori nk'iki ngiki wajemo ari watumiye umuhanzi mukuru twiga kurusha abandi bivuze ngo arakuyoboye ntibyatinze abaje mu kirori rebe ni ikirori cyatewe inkunga nawe na Kartike ndetse ngo atumiye n'uwita Nagamani dore wagacwe dore imigenzo yo gusaba yo gusenga mu birori by'Imana zabo Padiri Gitano में ये भजन कीर्तन तो कॉमन बात है। gusenga n'imigenzo ni ibintu bihora biba वृंदावन बाबा के आश्रम ariko iki kirori cya Krishna में कृष्ण रात्रि का ntabwo सेलिब्रेशन cyakabaye nk'imigenzo isanzwe no gusenga bisanzwe हार जैसा होना चाहिए। wagize akantu gadasanzwe ushyiramo ये आश्रम है या uyu musore ari mu biki नौटंकी करने imigenzo yose iba kimwe nta kubeshye टेस्ट तो जरा देखिए reba kuko nima yivugisha रचना है niba ashaka itandukaniro se तो कहीं और जाने के लिए yajya akajya ahandi atari hano इस वृंदावन के होते हुए kubera icyo ajya ahandi दूसरे आश्रम में kandi ndi hano बन जाएगा। abagabo खुशियां बरसती हैं। आज के खास buri munsi ibyishimo biraba हम रेगुलर से हटकर kuki tutagerageza basi ngo dukore ikiro kirenze cy'uyu munsi सारी कन्याएं जरा कोऑपरेट कर दें abakobwa mwese murahari चल फट जाएगा babyemeye babyinamo और स्टेज bagatwikamo अगर तुम सब रेडी हो abakobwa bariteguye वृंदावन भी रेडी। niba mwiteguye mureke dukine babyinyemo ntibyatinze we yari yatumiye nawe yaziyemo Nagamani नागमणि izina ryanjye bagita Nagamani मैं हूँ ब्यूटी बटर हनी ati bashatse wangira ubuki मैं हूँ ब्यूटी बटर हनी अंग अंग में है Eh, eh. चाशनी ati umubiri wanjye wose घर में uwusi biryohera दारू का क्वार्टर में हूँ जानी yewe no mu itumba चंदा बाटे चांदनी nakubera kavura यही सब के लिए मैं बनी जानी जानी तू है मीठी हनी चखने दे टेस्ट तेरा और सुनिए नाटी नागमणि ati ubangita agakobwa gashinze Nagamani चिंतामणि ati uri umwana nzi Nagamani नागमणि itsinzi Nagamani सबकी चिंतामणि ati buri umwe basoma yapfukamiye मामूली समझो ना तो मैं रस की बनी दारू ikibi cyarabirebye kikangamo muginga दिखा दूं abakobwa bamugoteshe Padiri Gitano इस पे महर हो जाऊं लाइफ को मैं संवारूं दिल चीज क्या है उस पे तन मन भी अपना ati icyo nkundira abafana banjye barankunda nanjye nzabahereza byose mfite करूं आशिकों में तुझको मैं टॉप पर ati ibintu byose nzabikunda birangiye umunsi uzabona umukunzi wa nyawe सोने चांदी urira ati izina ryawe ko ndihiga buri mpande zinye z'igihugu kuki nakubona njye bagita Nagamani bundi baranzi सोनी byiza kurusha uko ubitekereza नाटी नागमणि intsinzi Nagamani आइटम मैं वो सोनी yikanzemo ko mani ya Debora twika mbese rwa kundi ujya mu kirori nyine uri umuhost wa danje ugatumira ba bandi batazwi rero njye wajemo nciriritse nkahita ntumira wenda nka runaka nyine umuhitinzi urani nkande ukabona nka shibaraje ha बूढ़े जवान सारे सब मेरे पीछे मर abashaje urubyiruko bansariye एक तू ही है ब्यूटी बोले है सब दीवाना एक और ati ibyo ngibyo nzashyira kuri tatu icyo cyo kirenga uwandi we mu bafana banjye ना झकास स्वर्ग दिखाए तेरा हुस्ने अंदाज तेरी जवानी है दारू का गिलास gitana aririmba को पी जाऊं आजा मेरे पास ateka tumwemo नागमणि ubwanjye Nagamani पहला दूसरा सनी nagukoma bibaye ngombwa नाटी नागमणि inshinzi Nagamani पहला दूसरा सनी ndetse bibaye ngombwa nagukoma yikanzemo
आत्मा की शांति के लिए सच्चे मन से abantu barimo barasenga atereka dusengere roho yakasubiho mu mahoro bisa naho umunsi wa nyuma w'ikiriyo नमोस्तवनंदाय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षि abantu baje kuno basoza ikiriyo मे पिंडम ददाति सर्वदा barihanganye iminsi 13 y'ikiriyo ngo kirangire karitike yakiganye n'abakobwa Vaishnavi bavuye muri Misiri baragiye iki हमारे छोटू को मौत की घाट उतारने वाले के दिन पूरे हो गए। ikiriyo cya nyuma cy'umuvandimwe wawe kirarangiye तैयारी करो अब वही उससे निपटेंगे। itegura tujye muri Misiri tujye kurangiza inzererezi twagiye karitike bashe muri Misiri ikiriyo kirarangiye iminsi 13 bihaye ivuye mu nzira bino ni ibiki kwereka fatira amakuru ko arimo aracika kugira hano basanze icyamamare riva do bagifata n'agataka kinenetse memuretse भतीजे हमें छोटू के मौत के सेंटिमेंट्स mwishwe wanjye usuko umugega urabipanze पर खेल कर कोई बच नहीं kugira ngo aducike पाया इतिहास गवाह ariko ntabwo yaducika इससे पहले हमें yarepanze bino kugira ngo azadushike ariko kudushika wapi इस केकड़े को मारना है mbere yuko twita cya kigoryi tubanza tugendera tubanza tumwice तेरी धमकी से पब्लिक डरे ये धमकी मेरे सामने नहीं aha wenda rubanda babatinya ariko njye ntabwo nabatinya कि सोचता हूँ उसे काट कर फेंक देता हूँ हाउसफुल का बोर्ड लगा कर आया हूँ umwe wese uko yagenda asa namwica kandi bihagije mu urupfu akwiriye umusavuze neza se uratwitse मेरे सामने खड़ा हूँ rero imbere yanyu कर रेस नहीं लड़ रहा हूँ हिम्मत है तो ntabwo nihishe nawe ufite umurava muze muhangana nanjye बात नहीं करा क्यों kuki mutuje बचा अब सुन ले ntabyo kuvuga mufite इस सीन का डायरेक्शन मेरा है kano kanya ino filime igiye kuba ni jyewe director और एक्शन मेरे छोटे का है bivuze ngo ino filime igiye kuba ndi kugira ngo njye akantu babwe savuze njye ngumva umugabo witunze umve बात नहीं करा क्यों ko mutuje se नहीं बचा ntacyo kuvuga mufite इस सीन का ino filime igiye kubera hano और टेंशन ni jye director एक्शन मेरे छोटे का है bivuze ngo umuvandimwe wanjye uri hano inyuma niwe action star agiye kubereka icyo aba ari cyo kumbe do byose bateguye umusore yari yarapanze byose yarabibonye arikanga ha uwo twaba tuzi ngo yacitse aracyari yanadutegereje we byose abashaka kubikora muri rubanda ubwoba bwa rubanda ruvane mu mitima yabo जिंदगी नरक की तरह mu minsi 13 nakotere uburakari bwanjye सामने है ariko bwa nyuma na nyuma करने के mbonye amahirwe को खाना खिलाना चाहिए वो wari ibiryo bikennye ibiryo birabo bidafite icyo bivuze तू यहाँ पर डायलॉग क्यों दे रहा है तेरे waje ukagira icyo ukora kugira ngo ukomeze aho ngaho uvuga amahomvu लोग मिलकर मुझे 10 पंच मारेंगे तो उन 10 को मेरा abagabo bawe bari kunkubita uko bishaka सिर्फ एक ही पंच काफी है baza bakarwana ariko igipfunsi yawe kimwe nyivanyemo n'uburakari byabica bose हम नहीं हुई ना तो कसम ऊपर वाले की niba mushaka gupfa एक ही बार nahiye ku mana मैं दहशत का सीन दिखा दूंगा nimunkubita basi nkababara cyangwa se शाबाश bikagira binkora ndakubamira यूनिवर्सल फैक्ट है जब सामना करने का सोचा amagambo make rero uwo ni umugabo wanyawe kugira ngo umuke ngwino urwane burya ngo ntambwe imoka ngo inaryane imbwa iryana nayo ntabwo ijya imuka ugira icyo ukora kizima utegereje ikibazo ukarwana मेरे भाई को मौत के घाट उतारने वाले niba wishe umuvandimwe wanjye यही नहीं गाड़ दिया तो मेरा नाम हरि भाई है bityo yongeye guhindura izina cy'umwicanyi